Hello, mumeze mutereka nizere ko mumeze neza aho muri hose. By'umwihariko abakunda gukurikirana ibiganiro bya Esta TV Show, ndagusuhuje cyane kandi nguhaye ikaze kuri Esta TV Show. Niba udukurikiranye bwa mbere, ibuka gufungura iyo nzogera y'umutuku ariyo subscribe, kandaho rimwe gusa, ujye no kuri like, kandaho no muri comment tubwire ko wageze, birushaho gutuma dukora cyane. Hanyuma uyu munsi ngiye kukubwira amwe mu magambo 15 abakobwa kenshi bakunda gukoresha iyo barimo barabeshya cyangwa se mu by'ukuri niba ari kwerekana ko abasore batabishimiye cyangwa se batabakunda. Se nayo magambo mu by'ukuri bakunda gukoresha, wewe niba uri umusore aya magambo mu by'ukuri ugomba kuyamya kugira ngo uyamenye ejo umukobwa nanakubeshya uzamenye ko nta rukundo rari cyangwa se ruranahari, ariko ntubasha kumenya mu by'ukuri uburyo ashaka kubikubwira kuko nta mukobwa mu by'ukuri ntabwo akubwira kunda nyine kwa turashobora kutakubwira ati singukunda, ariko nyine ntabyo aturabwe akabyerekana mu bindi bimenyetso bigiye bitandukanye. So rero basha gutahura ayo magambo kugira ngo usobanukirwe. Reba video neza utangira nayo kugira uyisoze kugira ngo ubashe gusobanukirwa akantu ku kandi. So ijambo rya mbere kenshi bakobwa bakunda gukoresha iyo kenshi ubona umukobwa atakwitayo cyangwa se umukobwa arimo arakuryarya mu rukundo ariko ntubimenye uzingo murakundana, umukobwa kenshi nahora kubwira ngo timbabara sinabonye SMS yawe. Se kubera iki buri munsi ahora kubwira timbabara sinabonye SMS yawe? Menya ko uwo mukobwa ari umubeshyi, kuko ntabwo umukobwa aba atabonye message, ahubwo hari impamvu atabashije mu by'ukuri kuba yagusubira cyangwa se iyo message atayihaye agaciro. Ni uko ari undi muntu yahaye agaciro muri uwo mwanya wawe kugira ngo agusubize, ahubwo akabahereza umwanya muri wa mwanya akabahereza undi muntu. So iryo ni ijambo rya mbere ugomba kwitondera kandi ukarimenya ko abakobwa umukobwa uri gukoresha kenshi aba arimo arakubeshya. Hanyuma irindi jambo rya kabiri ushobora kumenya cyangwa se umukobwa ushobora kukubwira ukamenya ko ari igihuha cyangwa se akubeshya, iyo umukobwa akubwiye ngo ndagukunda ariko ngukunda, ushobora kubaza umukobwa ati se urankunda ngukunda nk'inshuti yanjye, ati ngukunda nk'ukunda nkunda inshuti yanjye. Nyine kenshi nakubwira gutyo ati ngukunda nk'inshuti yemenye ko ari mu by'ukuri ari igihe ushobora gutahura ko nyine nta rukundo agufitiye. Si umenya ko afite mu by'ukuri undi muntu yikunda, kuko we nta mwanya agufitiye nta rukundo agufitiye, ahubwo ni uko yabuze uko abikubwira. So ibyo ni ijambo naryo ushobora gutahura ukamenya ko umukobwa akubeshya. Hanyuma irindi jambo rya gatatu naryo ushobora kwereka ko umukobwa mu by'ukuri nta rukundo agufite cyangwa se arimo arakubeshya. Akenshi umukobwa nakubwira ngo ntabwo nkunda kureba njye muri fone yawe. So rero nta mukobwa n'umwe udakunda kureba muri telefoni y'umusore bakundana. Si ahubwo rero umukobwa nabikubwira gutyo aba arimo arakubeshya, kuko umukobwa wese mu by'ukuri aba yifuza kureba muri telefoni y'umukunzi we. Umukobwa wese ahava akagera uko yaba ameze kose aba yumva ashaka kureba muri telefoni yawe. So rero ubona umukobwa ukubwira ngo ngewe ntabwo nimva ntabwo nshishikaje no kureba muri telefoni yawe cyangwa se y'umusore dukundana, aba arimo arabeshya. Ahubwo buri mukobwa wese afite amatsiko, se atari ku bundi mukunzi wanjye telefoni ye biba bimeze bite? Ati se ni bande bamwandikira? Ati se ni bande bavugana? So wumva aba afite amatsiko menshi yo kureba muri telefoni yawe. So rero nubona umukobwa ukubwira ngo ntabwo akunda kureba muri telefoni yawe, uzamenye ko ari igihuha, ahubwo buri wese yifuza kureba muri telefoni y'umukunzi cyangwa se y'umusore bakundana. Hanyuma irindi jambo umukobwa ashobora kukubwira ukamenya ko arimo arakubeshya uko byaba bimeze kose, umukobwa nakubwira ngo ntabwo meze nk'abandi. So menya ko uwo mukobwa akubeshya, ko mu bakobwa bose nyine akenshi ntabwo akenshi baba batanga gute se atameze nk'abandi. Nakubwira ngo ntabwo meze nk'abandi ngo baguhemukiye ati ngewe nakora gutya, kuki se wumva ni be bimenyetso byerekana se ko atameze nk'abo? So umukobwa uzatangira aza umugikunda nati ngiye simeze nk'abandi, ngiye meze gutya, ngiye nyine atangira kukwereka ukuntu we ari mwiza, we atameze nka babandi. So ujye umenya ko umukobwa mu by'ukuri arimo arakubeshya, bwo arimo ibintu byinshi arimo araguhisha udashoboye gutahura. So rero ba maso ubitaho umenye ko arimo arakubeshya. So rindi jambo umukobwa ashobora gukoresha ukamenya ko arimo arakubeshya, akenshi ugasanga wa mukobwa ukubwira ngewe sinshaka relationship nawe, urabona ngewe
menya ko uwo mukobwa mu by'ukuri ari kukubeshya, ahubwo arashaka ko mukundana. Si nubona umukobwa mu by'ukuri ukubwira njyewe ntabwo nshaka relationship nawe, ngiye ndashaka imiryango tubihagarika. So kubera iki safashe umwanya akabikubwira? So abwo umukobwa mu by'ukuri nuko mu by'ukuri ukigufitiye amarangamutima, umukobwa ahubwo aragukunda, menya ko arimo arakubeshya nyine, wumve ko agukunda. Si urumva ntabwo umukobwa yaza kukubwira ngo ati ngiye ndacyagukunda ngiye so kuko yatagukunda nta nubwo aguha umwanya wo ntabwo aguha time yo kugira ngo mukomeze muvugane. So iyo atagukunda akora igishoboka cyose nyine ntimuvugane cyangwa se ntanabikora. So ariko nafata umwanya akubwira ati ngiye sinishaka relationship njye nawe, menya ko mu by'ukuri ahubwo agukunda. Hari nyuma irindi jambo umukobwa ashobora gukoresha ukamenya ko akubeshya. Akenshi nakubwira ngo ati ntabwo nabana n'umugabo kubera amafaranga. So nshuti yanjye nubona umukobwa akubwira ngo njyewe sinkunda amafaranga, njyewe ntabwo nakunda umusore kubera amafaranga, no, uwo mukobwa umenya ko akubeshya. So nta mukobwa n'umwe udakunda amafaranga, nta mukobwa n'umwe udakunda umusore ufite amafaranga, ahubwo n'utamufite ahubwo ni uko nyine adafite uwo musore ufite amafaranga. Ariko umukobwa wese aba ashaka umuntu umusore aba yishimiye umusore ufite amafaranga. So ntukumve ko umukobwa akubwiye ngo njyewe ati sinkunda amafaranga, sinkunda umusore ufite amafaranga, ni uko umusore atarahura cyangwa se ataramubona. So niyo mpamvu rero aba akubeshye. Icyo kintu kintu ugomba kugitekereza mu mutwe wakamenya ko mu by'ukuri ari igihuha. Hanyuma ikindi kintu nacyo cyangwa se ikindi kimenyetso ushobora kwereka ko umukobwa ikintu ashobora kukumva ko nyine akubeshye, ariko niyo utabimwereka ariko ukamenya ko kantu ugashyira mu mutwe ko akubeshye. Iyo umukobwa kenshi akubwiye ngo ati nta kibazo ndakubabariye, so ushobora kuba ari ikosa wamukoreye cyangwa se ari ikosa wamukoreye, mu by'ukuri ukamubwira ati mbabarira gutya na gutya. So make sure uwo mukobwa serious, ntabwo mu by'ukuri aba akubabariye. Nibwo akubwiye ati turamana nyine ndakubabariye, so arengejeho ariko ntabwo aba akubabariye. So menya ku kantu nyine ko umukobwa nyine aba akubeshye nubwo atabikugaragaza. Menya ko ejo nimugirana indi mistake cyangwa se ikindi kibazo azahita agarura bya bintu kandi wumva ko yakubabariye. Si icyo nicyo ni ikintu ugomba kumenya ko umukobwa mu by'ukuri atakubabariye, arimo arakubeshya. Si irindi jambo umukobwa ashobora gukoresha ukamenya ko arimo arakubeshya. Akenshi nubona umukobwa ukubwira ngo ntabwo ngiye mfuha, ntabwo ngiye nkunda gufira umuntu dukundana, no, arakubeshya. Nta muntu nta mukobwa n'umwe udafuhira umuntu bakundana. So nuva umukobwa akubwiye ngo rero ngiye sinkunda gufuha, sinkunda kugufuhira, arakubeshya. So n'utarakoreka gufuha ngo ni uko yenda atarabigiramo cyangwa se atarahura n'ikintu gituma afuha. Ariko nyine nta mukobwa n'umwe udafuza kubwira ko adafuza kukubeshya. Icyo rero ni ikintu ugomba kumenya. Ikindi kintu cya munani umukobwa ashobora kubwira ukamenya ko akubeshye cyangwa se irinjira amashuri akoresha ukamenya ko akubeshye, akenshi iyo akubwiye ngo reka nizere ko wagize ibihe byiza. So akenshi hari ahantu ushobora kuba wagiye umusore waragize urugendo rutandukanye, umukobwa muravuganye ati navuye cyangwa se ati reka kakubwira ngo reka nizere ko wagize ibihe byiza cyangwa se wagiye byabaye amahoro. So icyo gihe ababeshye ko ntabwo aba yishimye. So abayumva nyine ababaye kuba mutanyanye. So akenshi ababimva ababikubwiye nko kwiyerutsa mu by'ukuri kugira ngo wenda arenzeho, ariko ibyo kintu ntabwo kiba kimushimishije kuko yumva ko byakabaye byiza iyo tuza kuba turi kumwe cyangwa se byari kuba byiza iyo tuza kujyana aho hantu. Naryo ni irindi jambo rishobora kukwereka ko mu by'ukuri akubeshye. Hanyuma akandi kajambo ka cumi umukobwa ashobora gukoresha ukamenya ko akubeshye, iyo akenshi muri kuvugana akakubwira ngo turabona telefoni yanjye igiye gushiramo umuriro, ati nubona telefoni itakiri cyangwa se itakiri kunyuma umenya ko telefoni yanjye yashizemo umuriro. So akenshi iryo jambo abakobwa bakunda kurikoresha kugira ngo iyo arimo arakubeshya. So iyo umukobwa adashaka kuvugana nawe ashobora gukoresha tirike yose akubwira ngo telefone yanjye urabona yashizemo umuriro, telefone yanjye urabona ati gutya na gutya nyine. Si ushobora no gusanga muri kuvugana kuko adashaka kukumuvugana nyine ugasanga aragukubye, wowe ntubimenye ukagira ngo nyine koko ni ukuri. Ariko numenya ngo niba uri kuvugana n'umukobwa ukabona mu by'ukuri akubwira iryo jambo ati telefone yanjye yashizemo umuriro cyangwa se
akubwira kandi kabazo kabaye kuri telefone, amenya uko nyine umukobwa ni trick ari gukoresha, ntabwo agukunda, ntabwo agukeneye, agonye uko tabasha kubitahura nyine ngo ubimenye. Irindi jambo umukobwa ashobora gukoresha ukamenya ko akubeshye ari ryo rya 11 akenshi iyo umukobwa akubwiye ngo umukobwa akubwiye ngo nagukuye mu buzima bwanjye cyangwa se narakwibagiwe, ugasanga arabikubwiye, jya umenya ko umukobwa ari kubeshya ahubwo akigutekereza. So niba gifata byo umwanya kukubwira ngo nagukuye mu buzima bwanjye gutya na gutya, uwo mukobwa aracyagukunda ngo arakubeshye nyine. So rero umubyeyi nubwo ushobora gufata imbaraga kukubwira ngo njye nagukuye mu buzima bwanjye, ahubwo umuntu acyashaka kumugira na communication, acyashaka kumukundana, rero umuntu aracyagukunda. So irindi jambo ushobora gukoresha ukamenya ko akubeshye kubyo bimeze kose, umukobwa kugira ngo wow, inshuti ufite inshuti nziza, ufite umusore inshuti yawe mwiza namwishimiye. So menya ko uwo musore mu by'ukuri yamukunze nubwo nyine utabimenye. So nakoresha ibyo jambo uzamenya ko yishimiye inshuti yawe y'umusore, yishimiye uwo mushuti wa musore yamukunze, ahubwo utanarebye neza mu by'ukuri bashobora no kuba banaguca n'inyuma. So rero iki kintu ugomba kugitara neza ukacyitondera. So irindi jambo umukobwa ashobora gukoresha ukamenya ko akubeshye ko byari bimeze kose, atashobora kukubwira ati wawe ku mana ngo ukwiriye umukobwa mwiza. So nubwo n'umusore mukunda nakubwira ngo ukwiriye umukobwa mwiza cyangwa se ukwiriye undi mukobwa undenze, menya mu by'ukuri ko atagukunda, menya ko mu by'ukuri akubeshya, menya ko nyine ari nko kukubwira ngo cyangwa ntabwo wakabaye ukundana nanjye n'ubigero. So kuko nyine hari byinshi byihisha aho ngaho, hari byinshi aguhisha, ashobora kuba atagukunda yifitiye undi muntu. So akabona ko ibyo ukora byose uri kwiruka inyuma y'umuyaga cyangwa se uri kuruhira ubusa. So rero akenshi ntabwo umukobwa ashobora gukwerera kubwira ati sinyungukwa cyangwa sinyigutekereza, ahubwo agakoresha udusini cyangwa se amagambo amwe n'amwe weye kubera kutayazi ntubashe kuyatahura. So ariko nubona umukobwa nakubwira iki kintu uzamenye ko mu by'ukuri atakwiyumvamo icyo kintu abashije gukoresha. Hanyuma irindi jambo ashobora gukoresha ukamenya ko umukobwa mukundana atakwiyumvamo cyangwa se akubeshya, wa mukobwa ukwandikira mesaje akakubwira ngo sorry yayobye, ngo ati sorry iyo mesaje si wowe narinyohereje. Umukobwa uzakoreza mesaje akubwira ngo sorry yayobye, uzamenye ko mu by'ukuri ari kumwe arakubeshya. Nta muntu ujya kohereza mesaje atabanje kuyitekereza, nono especially umukobwa ujya kuyohereza umusore. So aba yabanje kuyitekereza nk'inshuro icumi, uzamenye ko uwo mukobwa ahubwo agukunda, yabuze ahantu ahera kohereza mesaje, byibuze ahita yishima yumva ko byibuze wayibonye. So rero ubona ko hari umukobwa ukohereza mesaje aho akubwira ngo sorry sorry gutya yayobye. So uzamenye ko uwo mukobwa mu by'ukuri agufitiye amarangamutima adasanzwe, akaba ariyo mpamvu akohereza mesaje zigiye zitunguranye muri ubwo buryo. Hanyuma ikindi kintu cya 15 gishobora kukwereka ko umukobwa akubeshya, bitewe n'amagambo akoresheje. Umukobwa uzakubwira ati ndi bize cyangwa se ndi mu bintu byinshi, uwo mukobwa uzamenye ko ntabwo agufitiye, ntabwo agutekereza, ntabwo akwiyumva, uzamenye ko n'amarangamutima agufitiye. So icyo kintu ugomba kugitaruka making sure neza ko icyo umukobwa ari kumbwira ngo ndi bize, kuki umukobwa ari kwitwara uku nguku. So iki kintu kimenya rero uzamenya ko uwo mukobwa mu by'ukuri akubeshye cyangwa se nyine ubashe gutahura byinshi mu by'ukuri. Nubwo niba uzahamagara umukobwa cyangwa se ukamwandikira yanze kukubwira ngo ndi bize, ntabwo umuntu ugukunda yakora igishoboka cyose mukavuna cyangwa se akaguha umwanya. Ntabwo umuntu ugukunda buri munsi akubwira ndi bize ndi bize, iyo bize isobanuye ikintu nk'uko atagukeneye, nta mwanya agufitiye mu buzima bwe, wita time yawe ku muntu wikoreka ibi bimenyetso. So thank you so much, nibyo bimenyetso nategura ushobora kukwereka cyangwa se amagambo bamwe n'amwe bakubwira bakunda gukoresha mu by'ukuri barimo barabeshya, igihe baba bari gukunda bagukunda cyangwa se batanagukunda. So rero ayo magambo niba washije kuyumva ushobora kumenya neza ko uyu mukobwa agukunda cyangwa se atagukunda. Wakoze cyane wowe warebanye nanjye iyi video, thank you so much. Ibuka gukora ku nzogera yo subscribe kandi like, ndetse ukoresha ku buryo ushobora kubona ibiganiro byacu mu gihe cyose twabyaprodi. Thank you so much.